Mugende ntabakubishe. Muragurutse ntabakubishe. Mutera amahane mupfa umukobwa. Abakobwa barabuze mwishe. Mwabuze ikindi, nta bakobwa bo ni inyanja. Bishoboka bite? Abikubwira, ngomba kubikubwira kukurira. Ugomba kubimbwira, ariko ubundi wowe umbwira gute ngo ndi? Nkawe Umbwira gute ngo ndi? Urashaka no Oya. kunkubitira? Nta mbwa nta murizo, mwese muri imbwa. Nta mbwa nta murizo. Mwese muri imbwa. Biteye bite? Wowe Biteye udutera gute? Zeneye gute? Uzitera. Mwe muri mwe muratera yogori yogori ngo amasheke amasheke. Yogori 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 We nta mbwa nta murizo, muri Ugenda mwese umurizo. muri mwese nta mbwa nta murizo. Kuyihe mpamvu ari kuvuga ngo ndi umurizo? Imbwa ni Mwese nyine muri imbwa nyine, ubwo nyine mwese. Wowe urutinya uvuga ko ndi imbwa? Nyine imbwa ni iyo umurizo ni uwugu ushatse kuvuga muri twe. Ubivuga. Niko. Meze bite wa mbwa? Sawa wa mbwa we. Aya yaravuze ngo ntabwo ngomba kurongora mushiki wawe. Nawe urabyivugiye nyine, ntabwo bishoboka. Ngo nta kintu mfite, ngo nta kibanza mfite, ngo nta nzu mfite. Uhereye kuri ibyo ngibyo uvuze se, ubundi wowe ubwumva umaze ikintu urushwa agaciro n'imbeba ziba hano mw'ibi bihuru? Nese ubwo wambwaye mushiki wawe uzamwirongorera? Ninamwirongora se ntihari abagabo bashoboye wa? None se umugabo arangwa n'iki? Arangwa n'ubugabo nyina. None se jyewe nawe naza kurya iwawe? Niba utaza kuba ryari kuri imbwa, nta nzu ufite. Nyine ikigaragaza ko ndi Nta imbwa ni kazi iki? ugira. Nyine jyewe nawe naza gusabiriza iwanyu se? Ntabwo uraza kuhasabiza ari kuri imbwa. None se Ni niba imbwa utagira ku giti inzu nyine. ukaba nta mafaranga ufite, ukaba nta n'akazi Nyine ufite. wombera mu mufuka se? Ntakubera. None se ubwo wivugiye ngo nta nzu ugira nta Oya, n'amafaranga? none se usibye ubuntu bw'ubutiku uba wirirwamo, ubwo niko nta Ubuntu mafaranga. bw'ubutiku mba nirirwamo? Ubwo niko Uretse nta ibintu mafaranga. by'ubutiku usaba, ubwo wowe ikintu kigaragara uvuga ngo washaka mushiki wanjye ni igiki uvuga ufite? None se bigaragara ko nzaza kubyereka iwanyu kugira ngo noneho mumuhe? Ugomba kugaragaza ibikorwa utabyeretse. Ibikorwa se nzaza kubibereka ubu, noneho nzakora amafaranga nyazane kugira ngo noneho mwemere kuba umugore. None se nimba nta nzu ugira wamushyiramo? Nta nzu ugira Ukaba nta namushyiramo kazi se urabona ufite, mba mu kigunda? wamutungisha iki? Nyine ubona mba mu kigunda? Wasanga nta no mu kigunda nta n'uwabimenya. Ubwo se urabona ari njye nawe usa n'uba mu kigunda ari nde? None se njyana mushiki wawe najye gushaka? Nawe waje gushaka yuko wowe noneho nta Njye niba n'uwo. nashoboye ntabwo nari kwiyemeza ibintu, ariko wowe ntabwo ushoboye. Njye Kuki ntabwo washatse nshoboye, wari kwiyemeza ibintu? wabona njya kwiyamamaza ngo ushaka ubushobozi? Hari umuntu nari Uriyamamaza nakubushobozi. aho utiyamamaza se ubwo? Nyine hari umuntu nari Oya, wowe nakubushobozi. uri imbwa, ujye wemera Ni imbwa ubumuga ku bwawe. giki? Ndakubaza nyine, hari umuntu wari bumve sabiriza? None se Kuko kuki nta kuki bushobozi ushaka mfite. umugore kandi nta hantu ufite umushyira? Shaka umugore nyine, ndakubaza, urabona nzamushaka nkaza kumutuza iwawe cyangwa ngiye mfite iwanjye? Nyine iwawe hehe? Iwanjye hese? Urabona noneho nta wanjye nyine. Nta wawe ugira, wowe uri imbwa. Ndi imbwa ku giki ariko? Nta nubwo twaguha mushiki wawe. Nawe ubwo mwabuma, noneho reka nzamubatwarire mu birebe. Uzamutware kubera ububwa bwawe, ariko Ubwa bwanjye, ariko nimba ndi imbwa Nzamukutwara. None se nimba ndi imbwa nkazamutwara, uzemera ko mutwara ndi imbwa? Uzamutwara nyine umukuye he? Eh? Nzamutwara mukuye hehe? Eh. None se wasanze haba ntahagera? Uzahagezwa n'iki se? Imbwa nkawe yakwinjira mu Imbwa rugo nkanjye rwawe? yakwinjira mu rugo rwanyu? Wese ubona ruriya rugo rwanyu ruruta urwanjye. Eh? Kandi ntabwo ugira. Ntabwo ngira. None se ubu ngubu Wego. turabana noneho ngo umenye aho None se ubu ngubu uvuze ngo waraye mu nzu? Naraye mu nzu se wambwira? Hano naraye hano mu kigunda. Waraye mu kigunda nyine. Naraye mu kigunda. None nawe bivuze ngo nimba nawe twahurira hano waraye mu kigunda. Njyewe niba duhuye se mvuye mu rugo? Uvuye mu rugo se ubwo nicyo njye navuye mu rugo? Wowe waraye mu kigunda, wowe kuko Nyine uri imbwa. ndakubaza, ndi imbwa? Uri Ndi imbwa ku giki nyine? Kuri Eh? byose ibyo nakubwiye. Kuri byose. Nta nzu ugira. Icyo Ariko si wibaza icya umuntu mbere. w'umugabo usuzugura undi mugabo ngo ni imbwa. Aho utari imbwa se? Aho Yewe. ujya umenya ko nta mugabo ucura undi mu rugo. Kubera iki? Kanya ushobora kumbwira ngo uri imbwa, noneho mu kanya bakaba barimo kuvuga ko uri imbwa, uri n'imbwakazi. Njyewe ndi imbwa ku giki? Eh? Njyewe nubwo naba imbwa, ariko ntabwo Ariko nakwemeza. wowe Ntabwo najya kwiyemeza jya wivugira gutunga ati umugore njyewe ndi imbwa, ntashoboye. ariko ntukabwire umuntu w'umugabo ngo ni imbwa. Mbese kukiyemeza Wowe ushobora kuba gutunga uri imbwa ku umugore ruhare rwawe, ariko utabishaka. ntiwabwira undi mugabo ngo ni imbwa. Gute wowe umbwira ngo ndi imbwa ariko? Nyine wowe kuki ushaka kuzana umugore kandi ntacyo ufite None se umutungo? kuzana umugore bivuze yuko nibwo bubwo urimo umbwira? Eh? Ni ububwa kuko wamwicisha inzara. Namwicisha inzara, uranashonje. Eh? Aho nashonje. Aho udashonje si ubwo mwavuga wifata mu nda? Nifata mu nda? Eh? Urashonje None se gusa bivuze nawe? ko shonje? Nari Urashonje. nagusaba se? Nawe wabona asabira? Urasaba se ngo nguhe? Ndagusaba ngume, nuko njye ntaragusaba, nta n'ikintu nandusha kwera. Ahubwo uretse no kuvuga ngo kuwusaba, Eh, banza ufate ikintu kimwe wumve. Kimeze gute? Ubu ngubu wowe urashaka mushiki wanjye, Eh. urumva? Ikintu cya mbere, Iki? ntuzi guhinga, Eh, ntuzi guca ibyatsi, eh. mbega n'amazi ntiwayavoma. Mbega muri make murantunze, eh? Muri make murantunze. Turagutunze, tunzwe n'abandi baturage, ko ntabwo witunze. Abahe baturage? Abahe abo baturage muturanye- bantunze? Ahubwo se udafite abagutunga wowe wabaho? Eh, jye sinabaho. Ni kare. Kuki ntabaho? Sifite amaguru abiri, sifite amaboko abiri. Gute Mbese ariko? wakoresha Nta iki bitekerezo se? ufite ariko. Kuya afite nyine yakoresha iki? Nyakoresha iki? Habuze Nase wowe ibyo ukora uza kubindatira ngo Nyine ujye habuze iki Eh? ushaka uwo mushiki wanjye kandi Habuze ufite iki? ayo maboko n'amaguru? Habuze iki? None se usibye imbwa nkawe urimo kwitambika ibyanjye, nawe ubundi Nyine iyo uri si umugabo, wowe mu iyo kido utaba byanjye. imbwa wari kumushaka. Iyo None naba imbwa imbwa. buri rurimi Nase ubundi bwo ariko ntazamushaka, nzamushaka wowe iyo Umutwe, mitwe nawe wenda twaguha, uzarumeneka. nawe Ariko twaguha. nzamushaka. Ubundi se nzamusaba wowe Nawe ntabwo twaguha. nzanamusaba. Ariko nzamushaka. Uzamusaba nde? Nzamusaba nde? Nzamutwara we ku bwumvikane bwanjye nawe. Uzamutwara uzamushyira mu mufuka noneho nzamushyira mu mufuka. Ntawe tuzabona. Ahubwo mushyize mu mufuka namwikora mu kambo. Ariko noneho nzamujyana ku mugaragaro. Gute se nta n'uwo nzabasaba kwera. Ariko umuntu w'imbwa nta muntu yamuha. Ariko ubwira gute ngo ndi imbwa ushingira ku giki? Mbwira ngo ndi. Ahubwo si ikintu kigaragaza ko umugabo ni iki? Ahubwo si kitagaragaza ko ndi umugabo ni iki? Wambaye inkweto nambaye inkweto. Wambaye umupira nambaye undi. Ikintu cyakumenya. Reka ikintu kigaragaza ko uri umugabo utari imbwa. Ndi umugabo. Ikintu kigaragaza ko ndi umugabo. Ubwo se ahubwo ushingiye gutumira ko ntari umugabo. Nyine we kivuge. Ikintu kigaragaza ko ndi umugabo nuko nagize ubutwari bwo kuza gutereta mushiki wawe. Wagize ubutwari bwo kumutereta ariko ubura ubushobozi bumushaka. Mbura ubushobozi gute se usibye kidobya nkawe nyine? Aho uvuga ubusa mvuga ubusa? Kuki wumva ko mvuga ubusa ariko? Gute nuko nyine buri gihe uvuga ibintu bidahura. Ariko mana uba wajya gutereta ahantu umwana nawe bakagukora nk'ibyo umwora wowe byagushimisha. Byashimisha kuko wowe byagushimisha kuko uribwa kwewe ariko jyewe kuko ntabwo ntabwo byashimisha. Kubera nyine kurimbwa wowe uzabyemera bigushimishe. Wowe bitashimisha jyewe nakubwiye ko bitashimisha ariko wowe kuko urimbwa byagushimisha gute ariko? Gute wowe umbwira ngo jyewe byashimisha? Wowe byagushimisha kuko urimbwa. Nyine si ubugoryi bwawe ufite. Ubugoryi bumeze gute ariko kujya gutereta se mwana bivuze yuko ariko ubundi mushiki wawe uzamwirongorera nibyo ngo. Namurongora se ntari abagabo bakuru. None se umugabo undenzaho ninde? Barahari benshi cyane wowe kukureba. Benshi cyane bari hanyuma yanjye nyine barahari ndabizi. Ariko kucyumbwira ngo abo bagabo ngo nibo bazatwara. Mbese ubwo ngubwo abari hanyuma barumva ari we namu. Bari hanyuma yanjye. Ariko ubundi we hari urimo umugusa. Usibye kidobya kugenda uvuga ibintu bitagize. Mbese ko duhura ubwo bidafite agaciro na bike. Ukanyenduranyaho. Ntabwo wari uzi nyine kuri. Ukuri imbwa ibiri menyitsi zitazaho nyine biza kwitwara umwana wanjye. Ubundi ubwo ufite n'ubucucu. So stress imbere. Bishoboka bite? Abikubwira ngomba kubikubwira kukuri. Ugomba kubimbwira ariko ubundi wowe umbwira gute ngo ndi? Nawe kugira gute ngo ndi? Oya nkubitira. None reka nzakwikiza noneho mutware noneho utanahari. Nanahari ngewe. Wose ako nzatwa mushiki wawe uriho cyangwa uzako nzamutwara utakiriho. Ntabwo ngewe wamutwara nkiriho. Nawe naguha ibyo byo. Reka noneho nkwereke ikizima. Icya mbere nzamutwara mutwara utakiriho. Kuko ubwo ntushaka mutwara ukiriho. Mutwara ariho. Inde? Inde? Nose mushiki wawe zamwirongore. Niyo nta murongo ntabwo arongorwa n'imbwa nkawe. Yewe ariko nyine nakubagiye ngo cyangwa ushaka azarongorwa n'imbwa. Umugabo nyamugabo pani imbwa. Ni jewe nyine undi mugabo wese umugabo wambwa. Wowe umbwira gute ko ndi imbwa? Nta mugabo bwawe mbona. Nta mugabo bwanjye. Nta ubundi mugabo bwanjye wagira ngo mukwereke nzabwereka mushiki wawe. Gute wowe umbwira ngo nta mugabo bwanjye? Umva uri imbwa, uri imbwa. N'ubundi wakukwereka umugabo uri imbwa nta kintu na kimwe byaguhinduraho. N'ubundi wabona ko ndi imbwa ariko buriya impuhwe n'abandi bagabo. Uri imbwa imwe mbi. Jewe gute se wabwo umbwira ngo nturi imbwa? Waba urimo umbwira ngo mushiki wawe ngo uzamwirongorera azabigenza nakufata mu izosi se ntufite ububwa buhagije. None mushiki wanjye se niwe urimo ufatira ko nazamugufatira? Namugufatira se nzaguha n'ubundi uri imbwa. Nzamugusaba kuko niyo nakubona bundi ari kumwe ubwo nahita nanagusekura. Uzasekura? Nagusekura ngo ubonye muri kumwe. Waribeshye. Ahubwo se ubwo nibwo mwone muri kumwe. Nyine ubwo nibwo tutari turi. Nyine tuzababona urebye ngukore. Uzatubone. Ahubwo se nyine mbonywe nawe rwose navuga ati iriya mbwa yo nta nubwo nkwiriye no kwiteza rwose. Nuko nkukidura ubundi noneho ubundi oya jya witonda ariko itonde itonde nyine wowe itonde ibintu byo uvuga ngo nyereka byose ko bishoboka ni iki kugira ngo wemererwe kubarongora mushiki wanjye uri kubyumva ugomba kuba ufite ikintu cya mbere cyihutirwa cyane inzu urayifite. None se inzu ibyo nicyo kibazo inzu nirongora nyine urayifite nyine inzu nirongora nakubajije ngo inzu urayifite nyine jye nakubajije ngo inzu nirongora none uzarongorera muki nzarongorera muki zarongora muki se ubu ngubu nzabona umugore mburaho murongorera nyine mbwira nimba inzu yifite nyine jye nakubagiye ngo nzabona umugore mburaho murongorera. Ikindi cya kabiri ugomba kuba ufite akazi. Hanyuma se nabonye umugore akazi sinagashaka. Wabonye umugore akazi wagashaka. None icya gatatu ukaba ufite n'inka mu rugo. None se nabonye umugore ntabwo azabyara twazana umwana mukaduhinga. Nyine wowe inka urayifite nayo? Inka tuzayishaka ibyo byose tuzabishaka. Inka muzayishaka. Nose ubwo urumva utakiri imbwa nyakabwana. Ndi imbwa gute ariko? Umbwira gute ngo ndi imbwa gute? Byose urumva uzabishaka nyuma y'inka. Nzabishaka nyine nimba kubona umukobwa nyakabwana ahubwo. Imbwa nyakabwana ku gikeri. Nyakabwana bwawe ubwo bunzunya na. Nyakabwana se wigeze ubona ushaka umugore? None nyine urumva wamushaka gute kandi uri imbwa? None se jye wari wabona ndi imbwa ntabwo ndi imbwa mani jya umvana hirya. Nyine ibyo bintu nkubwiye urabyujuje. Banza umbwire ko ibyo bintu nkubwiye ubyujuje. Ndabyujuje. Jewe ibyo byose nzabyuzuza maze kubona mushiki wawe mani ibyo bintu jye ntabwo. None se ubwo bari buzabyuzuza umaze kumubona urumva ubifite? Ndabifite. Ndabifite kuko mfite mushiki wawe. Tuvuga uracyari imbwa wowe. Ndi imbwa ku giki ariko umuntu. Kuko utabyujuje nyine. Nta muntu ujya uba imbwa mani. Ibyo bintu wowe uri imbwa none. Wapi? Ntabwo jye ndi imbwa ndi imbwa. Kandi mubwira ibintu byose ukambwira ko ntabyo ufite. None se ubu ngubu bivuze ko umuntu naba adafite inka azaba ari imbwa. Azagenda ajye mu murongo w'imbwa. Noneho waherewe unanafashe. Ubu tuvugana nta n'isegonda ishize tunde kura vuba. Ariko ubundi we nkure kurute. Umuntu mvuga ko ndi imbwa. Rwose ntabwo uri imbwa. Reka nkwereke ikintu cyatuma nkurekura. Nuko ushobora kwemera ko imbere mu mudugudu mwamye mugira yogori niyi. Banza umurekure wowe. Banza urekure uyu nguyu. Kugiki? Banze murekure. Kugiki nyine. Nase ubu ngubu imbere mwamye muteze induru. Mwese wowe nta mbwa nta murizo. Mwese muri imbwa. Nta mbwa nta murizo. Mwese muri imbwa. Biteye bite? Wowe utera. Zeneye gute? Mwe muri muratera yogori ngo amasheke amasheke. Yogori. Ntabwo ari amurisho muri mwese namurizo. Kuye mpamvu ari kuvuga ngo ndi umurizo. Mwese nyine muri imbwa nyine ubwo nyine mwese. Wowe rutinya uvuga ko ndi imbwa. Imbwa ni iyo umurizo ni uwo ushatse kuvuga muri twe. Ubivuga ubikuye. Nyine imbwa ni amurizo nyine mwebwe muri mwese. Nyine wowe bivuga ubikuye hasi ubone. Bivuga bikuye he? Wowe niko ngo mbivuga bikuye he? Nuko gusa mwateye yogori. None si byo byakureba. Utuka abantu batakubangamiye. Mwese muri imbwa. Turi imbwa ariko ku giti wahenewe. Mwese muri imbwa. Nyine se wowe. Nkawe. Uri uratera yogori. Kwa mushiki wawe. Niko uramufite kujya kumuma wa mbwa. Utamwirogore. Uramufite nyine kujya kumuma wa hene. Niko wowe ntabwo mufite. Witonde. Uraza utuka umuntu nta kimupfuye wowe. Mwese ntabwa nta murizo mwese muri imbwa. Mwese muri imbwa. Nyine guca utuka abantu ngo ni. Wewe ntabwo nkubwire urumva. Uhore uratera yogori ngo mushiki wawe nawe ugatera yogori. Mwese muri imbwa urumva. Ariko wabwa gutuka umuntu. Ndakubaza wahene kukivuga mwese bihindura isura mwese nabakubita. Ako batariho urakubita wambwa. Wowe uritora umuntu ngo mushiki wawe ni ikirumbu urumva. N'ikirumbu barazabe. Sako minagire mu isoko. Jamo ya mu isoko. Urunguru rurakunda. Kugira ngo mukure cyane ntago reka nkubwire. Urwo nawe urakunda ururumba gusa. Nimba ari kugira ngo mukure cyane ntago nawe ufite mushiki wawe. Uramufite. Ubwo wowe uribwira ko umufite. None. Nkawe wateye yogori uruntu saa 12. Utaragira mu rugo. Iki nacyo ngo kiramukunda. Reka nkubwire. Aho ko tuvuga ari mwana nawe. Mano uvuga ko ngaho. Ngo nora hano urakugwa n'Imana nyoko naso. Hano urakugwa n'Imana nyoko naso. Gugize ngwiki. Hamagara iwanyu baze bagusanga. Yese nabakubita. Urakubita. Nuwo mushiki wawe mwashaka mukamutumaho. Urumva. Reka nkubwire. Hano urakugwa n'Imana nyoko naso. Urumva nuwo mushiki wawe. Wowe kumva uri musabye uriya mwana ngo saa 12 kiba kitarayara. Ntabwo nashaka batanu. Twahuriye. Nuko numvise mwateye yogori. Mwahuriye. Ntabwo baramwana. Ahantu twahuriye. Twahuriye mu muhanda. Mu muhanda? None umuhanda wari mujya hehe? Ubwo nawe uri ikirumbu ubwo nawe uri n'imbwa. Ubwo buri murumvira uriya mwana wahomaho na tankurye ngo. Umva baza nkubwire. Reka nkubwire. Uriya ni ikirumbo urumva. Nawe uri mu bamurumbije waramurumbije nyine. Ahubwo wango wari kutuka ngufite nyine waramurumbije. Murasura uriya ni igiki. Uriya ni igiki. Uriya mwana n'umutima wanjye wambwaye nuka. Nawe ngo mushiki wawe wateye yogori. Ahubwo kwanza muceceka ngo babone mutaha mutuvira muri kare wowe urakubabazwa n'Imana iri gukora ngo babone urakumva n'Imana nyoko na so babone babone murenga hariya barenga no aho gora burakwibaza igihe babone murenga wowe wowe tugera mu bambere wite ahubwo wowe hariya urumva kuguma uvuga urumva hariya urumva reka baza urebe ko uyu nguyu nawe yateye yogori wowe uri imbwa imwe mbi. Noneho wowe wajya witwaje gutyo ngo ndimbwa kugira ngo none uriya mwana mureke ntabwo namukurekera boro. Wowe ubusa. Ariko ubundi ushaka kuzana ibintu birebire none. Urumva kuzana ibintu urumva. Umva baza mubwire roho urumva. Urumva. Ibyo kuzasanga muri karitsiye ugashaka kuzanera ubwoba ngo mushiki wawe ubundi waramutwariye wahenewe. Ngo mushiki wawe kiriya kirumbo rwose saa mbiri ukibona mu isoko. Urwo ni urukundo rw'ishimwe kubungabunga umwana ntiwanamubona. Niwe muhuru uri hehe man? Wowe muhuru uri hehe man? Ni mu muhanda. None se muhanda ntabwo waba wagenda abantu. Saa tatu wowe uriya nyine ko nawe uri inzererezi aho. Saa tatu mbari wari rigenda. Muri saa 10 mu nzira wamureze. Saa tatu ukakibona mu muhanda iki kiriya cyo kiro kirakura. Ariko nk'iyi mbwa wowe ngo genda mwana nakunze ko ugiye ngo biki n'ibiki. Uragumuza ibintu birenze wowe ngo uriya mwana ngo biki n'ibiki. Uri kuguma kwiremereza. Ntatabiremereza. Uri muraguma ubiremereza nkwereke. Ndwara kubwira ibintu biri fresh urumva. Biri fresh sibyo biri fresh wahenewe. Biri fresh. Biri agaciro afite uragafite. Agaciro afite. Naka agaciro buri afite. Naka afite. Nyine naka afite. Naka afite. Wahenewe waramuganya agaciro. Naka afite uri wumva. Wambwa waramuganya agaciro. Saa mbiri, saa tatu, saa yine. Bite byawe umva. Akasa ni kari munaka. Akasa ni kari munaka. Weho ni kari munaka. Weho none. Abakubita. Cha. Tuza wale. Wewe ni akani kari munaka yose. Wewe murava he none? Gera hari. Urumva? Niko cha wewe murava he? Wewe mushiki wawe. Mushiki wanjye ko urumva. Wewe ni mushiki wawe. Cyangwa usekura none. Wewe ntabwo ko tubame. Wewe ni mushiki wawe. Niko cha. Urumva umuvuga he? Niko. Ureka piki kwese baratwereka. Ahubwo none. Wowe mwatwa. Ureka mugeze kubase. Tuza. Urumva? Tuza. Gute mwebwe? Urumva? Urumva? Mwamwamanye mwamwe muzi. Mwebwe ubundi mwarasa. Mushiki wawe mushiki wawe mushiki wawe. Kuki mwatuma tuza. Uri mushiki wawe. Ni mushiki wawe. Uri mushiki wawe. Mushiki wawe iki wowe? Wowe iyo mbwa ngo naye yaje gutereta nayo. None ibyo waje nawe waje gutereta nayo. Mwabubwa ahubwo ari mwe. Ngo nawe ngo nawe ngo waje gutereta. Mwe mwatubwa mwahere. Gusa ubwo utani heni. Utani heni. Mwebwe mutani heni. Nkaka kaya aho kave he. Utani heni. Inyaho kuyo ve he. Ko wagira ngo nutubeba neza neza. Utani heni. Ese sha bani mwe gusa mu byagwa n'umugabo. We banzo utani heni. Wese mu byagwa n'umugabo mwese. Umushiki wawe iki? Mwese mu byagwa n'umugabo. Ahubwo mubwira ngo muri quartier nitwagera kwa muhora saa 3 z'ijoro arafite ibibazo. Afite ibibazo gute waherewe? Reba namwe mwaje kudusakuriza. Reba noneho mwaje kudusakuriza. Basi bwa isange wabo kayibwejuza uboneka. Noneho mwaje kudusakuriza muri quartier. Ahubwo noneho umuntu yanagukosora bro. Ubaza mubwire wowe. Yewe undi mwago uranu agatoki yewe amureze. Wewe urumva ngo ufite mushiki wawe. Ngo ufite mushiki wawe. Ndamufite. Ndakubwiye ngo saa 3 ntongera kumubona no muhanda. Urumva? Waba se wamushatse n'umugore wawe. N'umugore wawe. Uzambona ko ari umugore. Saa 10. Njye ndavuga ko ari ikirombo njye nako ari umugore. Umukobwa ugize saa 3 ari mu kabari. Saa 3 yakira. Wese ari mu kabari. Wambwa niwe uba wamujya. Uba wamujya. Wese se ubwo busaza ubukura he? Ubwo ubusaza bafite. Ubusaza bafite. Ari mu nzu nibwo. Umubwire ngo. Usubunisha umugabo wabyagara ngo. Niyo agera kugeza saa 3 akiri mu muhanda. Ahubwo murimbwa murimbwa ewa murimbwa burundu kino gihugu cyo washaka ya buriya wambwa wabaza akabaza kandi ibitekerezo kino gihugu ufite ubugabo bw'amasoni butabwa n'ibintu bigendanye n'amagambo kino gihugu cyo wasagaye n'inda ya buriya ngayo wambwa we ufite murumuna wawe ngo nzamugira inda wenda namubonye nyine namugira inda kiriya nicyo gituma arumva nyine hata nyice wasanga aricyo cyanarumbije iki nicyo cyamurumbije n'ikibanguka wasanga ari wowe baraza ni wowe murumbije saa 3 izo saa 3 murumbije urumva ingera murumbije wambwa we izo saa 3 muba muri kumwe urumva gira hino gira hano ni wowe murumbye waramusariye ni wowe murumbye waramusariye nyine ahubwo mubwire nyine waramusariye ndabatumye waramusariye urumva mwese ndabatumye mumubwire ngo niyo yawe saa 3 akiri mu muhanda arafite ibibazo wabwa waramuko nyine waramuko arafite ibibazo nyine waramuko naramukwese nimba aratamukoye nuw'igihugu kugira ngo yegenda w'igihugu se nimba w'igihugu bivuze ko saa 3 abari mu muhanda bari kubangamira abaturage abangamira abaturage urabona hari wowe nuko nawe waje kubabangamira hano muri iyi karitsiye nuko nawe waje kubabangamira hano muri iyi karitsiye nyine niwe uri kuba amahoro nyine nawe uri muri iki uri kuba amahoro gute use wowe umuturage nyabagore ko mbona ubu nk'umusazi wasinze amata wasinze amatabe Tabi kubwo kusa nkuya. Wewe ni usa nkuya. Urumva? Ndebera ukuntu gakamera wagira ngo urusatsi ni nk'urw'isekuru. Weri wasa nk'uya, urumva? Urumva? Ntosa nk'uya. Nijye nsa n'uya wa hene. Ahubwo wewe saa tatu mwe mamu aba bantu baje muri quartier baje kutubangamira mu cyenge. Babangamiye gute? Uyu nguyu mubonye ahantu bari badushyize se. Rebera ahantu hose batuka. Uyu nguyu yaje guteretera mushiki uyu nguyu. Rero none uyu nguyu araje kudukubita tubabujije kubunga hano muri quartier bagwana. Ngo ntashaka ko mutwara mushiki we. Ngo mugire umugore. Ngo mugire umugore se. Kirigwa kino kimurumbya saa 4 saa 5 bari ku. Rata uvuga ukuntu bitangiye mu cyenge. Kibaza neza ku saa 5 baganira n'uyu muramu wanjye. Ngo ngubwo imbwa biratangiye ngo mwese uko muri babiri ngo nta murizo ngo nta mbwa. Ibaza umuntu agusanze mu muhanda cyangwa mu nzira nyabagendwa akajya kukubangamira gutyo we nta kintu na kimwe muvugana. Ngo mushiki ngo uyu nguyu nyine niwe shushu bey wanyu ngo mubona ngo saa 3 ngo zijoro ngo rero ngo nabwo nkure kumukunda ahubwo wasaga cyo cyara mukunze ntabwo gishaka kumureka. None turi kubivuga tutababona. None si byo birakureba. Ubwo saa 3 niwe mwamuri kumwe. Ahubwo reka tuba turi kumwe. Urumva reka mbanze byose wowe bitebya ariko. Reka mbanze nkubwire. Umbwire iki se wa mugabo? Yeri nongera kumubona saa 3 ari muri quartier. None nyumvira amagambo kiba kimwe. Cyaramukoye. Urumva ari umuntu cyaramukoye. Azambona. Niba ushaka kumutwara. Reka. None niba mubwira ngo bagende bamubwira yisubireho. Urumva. Dore igishaka kumutwara n'icyo ngicyo. Yeni ceri wanjye. None ebwe kuba twarimo twiganira n'uyu muramu wanjye. Ariko muramu wawe ni n'ubundi wambwa. Wowe rero uvuga muramu wawe ni wowe. Nawe uranyihakanye se bro, nawe ugiye kufatanya n'aba bantu. Ntabwo ni muramu wawe. Ntabwo ni muramu wanjye. Ntabwo ni muramu wawe uzabaza. Mu buhe buryo? Mukecuru uzi impamvu iki nicyo kiri mu mafuti. Icyo cyasagariye aba bantu. Muramu wawe. Iki nicyo cyasagariye aba bantu. Nicyo cyabasagariye, nicyo cyabasagariye. Utazongera no kuvuga iryo jambo. Iki giti utazongera kuvuga ngo ni muramu wanjye ubundi ngo wawe muri kare. Yewe rwa mureze. Mwese ni mugende. Ngo uri muramu. Oya ntabwo ugenda muramu wiwe. Nigizongeye ku. Ya ni mugende abakubishe. Muragurutsa ntabakubishe. Mutera amahane mupfa umukobwa. Abakobwa barabuze mwishe. Mwabuze ikindi nta bakobwa bo ni inyanja.